Mbese koko Imana yatoranije Abanyafurika ngo bakore umurimo uheruka. Icyo ni cyo ngira ngo tuza kuganiraho muri aya masaha mu isaha ya saa moya. Ariko icyo impamvu iki gihamya nshatse kugira ngo noneho duhite turi by'iki gihamya ni uko mu byakozwe n'intumwa cyangwa cya munani ku murongo wa 30 mwibuke ko ari ahandi wa Munyetiyopiya yari kugenda wari gusoma ibintu ariko atari kubyumva ndibwira ko aribyo byagenda none biba abantu bagasoma igihamya bagasoma igihamya ariko ntibumve impamvu zacyo none bagahita babifata nk'aho bigiye kubihamya ibyo bagiye kwigisha abantu kubera ko noneho iyo kintu kiza kiri gutsindagira bya bintu n'ubundi biyumviraga mu ntekerezo bigatuma rwose bumva ko ari abo babi noneho koko hari ikiruhuko cy'ishyaka rikomeye cyane rigomba kuziraho kugira ngo ibyo bikorwe ariko muri ikintu cyo kuba iyo myumvire ibitamye imeze gutyo ni so mpamvu ari amagambo yo mu migani igice cya 18:17 atubwira ngo iyo umwe avuze washobora kumva ko ari ko kuri ariko noneho n'undi yagarutse akagira icyo avuga kuri iyo ngingo usanga ahubwo noneho nawe ahubwo ariwe yenda none agiye guhinyuza bya bindi ni ukuvuga ko uwo nguwo aramutse ataje ngo ahinyuze byavuzwe abantu ni ukuvuga ngo bafite kubatwara aho babajyanye aho bashaka ariko n'ubundi ibyo bintu twabihawemo umuburo tubwirwa yuko ngo tugomba kujya tumera nk'abakristo b'abandi b'iboroya baratubona mu byakozwe n'intumwa igice cya 17:11 ngo bafataga umwanya wo kongera gusuzuma kugira ngo barebe niba ibyo Pawulo yababwiye ari ukuri ndetse no mu ntambara ikomeye yatubwira ibya Ecriture Notre Sauvegarde ibyanditswe byaranenga bidukingira nabyo biba bigomba kudufasha kugira ngo tuvuge tuti twongere tugere dusuzume turebe ko niba bihuye n'ijambo ry'Imana niya magambo mwanya twabonye yaba ariya bagoroza mu gihe cya 16 bababwira bati nibyo bintu turi kubabwira mubisuzumishe ijambo ry'Imana mukabona nta kuri kubirimo twiteguye kubireka birasaba yuko wowe uri kwigishwa ufata umwanya wo gusuzuma ibyo bintu bitabaye ibyo ngibyo satani ashobora gukoresha ingabo ze ugasanga wowe n'ingabo ze akakujyana aho yishakiye kandi akakuzerereza kure Yesaya ntabwo amagambo nyasoma Yesaya igice cya 9 niho batubwira ngo abayoboye ubu bwoko bari kubuyobya ariko nabemera kuyobywa nabwo nabo bari kurimbuka kugira ngo ibyo rero bitaba ni wa mitego satani mubwira ni satani w'icyo akora araza agaterwa urujijo maze abantu bagize bakagira bate bakikomereza iyo nzira bakarorongotana bakaba bagiye kurimbuka aya magambo ari mu murimo wa Gikristo hari amagambo muri serivisi kretsiya nko kuri iyo paje ya 266 ku isubi ya mbere avuga ngo le jour vient où les rois et les grands de ce monde souhaiteront pouvoir échanger leur place avec le plus humble des Africains qui a mis son espérance dans l'évangile. Ariko noneho bakatubwira ko amagambo ava mu gitabo ava mu nyandiko The Southern Walk umurimo umurimo mu majyepfo ni kuri iyo ngingo turaza kurebaho yewe aho bakongera bakakomeza none kuri iyo nyandiko niyanditswe mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 20 1991 biri kuri paje yaho ya 12 none bakongera katubwira ngo Dieu apporte le même soin à amener les membres de la race africaine à le servir qu'il a apporté autrefois à Israël. Et il y a un
bati ibingibi bishobora kuba ikintu dushobora guheraho. Hanyuma baravuga ngo umunsi igihe kirageze ubwo abami n'abakomeye muri iyi si bazifuza guhinduranya imyanya yabo n'aba bagabo baciye bugufi b'Abanyafurika, bashyize ibyiringiro mu butumwa bwiza. Akongera kuri no kuri asubira kabiri ngo Dieu apporte le même soin à amener les membres de la race africaine à resservir qu'il en a apporté autrefois Israël. Ngo Imana nayo yita ku Banyafurika, yita ku bakora Abanyafurika kugira ngo bayikorere nk'uko nabwo yitaye ku Bisirayeli mu gihe cyabo cya kera. Urumva ko aya magambo yamfashe gutya gusa atazi ahantu yaturutse, atazi n'impamvu zayo, kubera ko n'aya magambo ariko ayabanziriza n'akurikiyeho ntabwo turi kuyabona, nta n'ubwo bayasomye ngo barebe aho hantu. Nizo mpamvu nshaka kugira ngo noneho mbereke aya magambo yaturutse. Aya magambo nidusoma ekamiten erasubi tukatubonye erasubi tukatubonye nimwe ni muri bibiye neza aratubwira ayasubi turi kubona ko nibyabaye kuri muri cya giti kuri iriya page ya 12. Reka noneho kuko nubundi iyo reka ndongere inamba sangize inyandiko kugira ngo noneho mbereke n'ukuntu namwe mfite guhita mubibona neza. Reka noneho duhite tureba mbere kuko aya magambo tujya tuyabona kuko ni inkanda neza kuri aya magambo aho ngaho batubwira kiriya kihamya cyavuye birahita binyara kuri iriya paje y'icyo gitabo y'aho aya magambo yavuye. Mureke nongere ngarukeho nike basa nongere nyene nyagaruka amagambo kugira ngo noneho mbite mbereka ukuntu nyine amagambo tuyagwaho neza kuko aya magambo duhita tugwa kuri iyo paje yayo. Ndibwira ko muri kunkurikira neza, abari kunkurikira kuri tuzabona ko abari kuri zo muraza kwibona muraza kwibereka. None ni nkanda kuri aya magambo aha byaturutse mbere kuri cya gemye cya mbere bigiye guhita bitujyana kuri paje yayo. Aya magambo ahari ipaje yarasizira muri kuyibona neza ni matoya, ariko noneho reka nzamuke na mereke mbereka aho igitabo cyaturutse. Murabona ko umutwe wayo baratubwira ngo our debt to the colored people, inshingano dufite kuri abantu bafite urutaro rwacu, mbese bafite kurere kurere zone de kurere aba bantu ukuru bita zone de kurere. Ndetse noneho nimureba muri icyo gitabo cya Service Chrétien kuri iyo paji ya 266 muzasanga batubwira ko ngo les gens de couleur kuri paji ya 265. Ibi byose bivugwa aha ngaha ETL batangira tubwira ngo kuko ni mu kigo iki kigo cyose bari gutanga bavuga ngo diverses branches du travail missionnaire ahantu uburyo bwose inzego zose zose dushobora kuba gukoramo umurimo tugomba gukora umurimo niho ahangaha ahera avuga ngo dans ce pays existe un vaste champ où l'on n'a pas travaillé. Muri iki gihugu dans ce pays muri iki gihugu hari ahantu henshi tutari
twagombye kuba twarakoze tutari twakora. Les gens de couleur au nombre de milliers doivent inspirer considération et sympathie et tout, à tout vrai disciple du Christ. Abo bantu babirabura bagomba nabo kwitabwaho tukabagezaho ubutumwa. Reka ibi byose ntabwo mbize bikomeza, ariko reka mbimenye ahangaha no kuri ya ngingo ari yatuvuga ngo le jour vient où les rois et les grands de ce monde souhaiteront pouvoir échanger leur place avec le plus humble des Africains. Urabona ko amagambo yose muri service chrétien amagambo yose niho turi kuyabona niko urumva ko ari guru nari. None iriya ngingo iriya ya mbere nyimara kwikirikaho mwabonye ko amagambo nahise ngwaho ngaya ahariko. Icyo gitabo ni cyo batubwira ngo the Southern Work, umurimo mu majyepfo, umurimo w'abakuru mu majyepfo. Icyo kintu iyo ngingo ntabwo mingiye guhita nkomeza nangwa amagambo yose nyabereka yose, ariko murabona ko arakomeza agakomeza noneho akaza kugera kuri aho amagambo ari ngaho. Ntabwo ariko ngiye guhita nyabasoma turagaruka umwanya, ahubwo reka nono turebe nanone ya ngingo yindi. Iyindi nanone iyindi ya kabiri nanone nayo nibikora kuri bwa buryo nk'uko bikoze mu mwanya, nayo ihise igenda itujyanye kuri iyi page yindi nanone ngaya amagambo yayo ahari ni kwisubi noneho ya cumi n'imwe kuri nakore kuri page ya cumi n'imwe ku isubi yawe ya mbere niho ayo magambo nayo ngaho turi kuyabona. Noneho ahangaha mu mwanya reka noneho mbereke indi nyandiko ijya kuba nini kuri iyi, ariko murabona ko aya magambo yose ni hamwe hano ari urabona ko ni ya yandi n'umwuni nikomeje yaho kuri urabona yose ko yavuye ahantu hamwe. Ahangaha yari ku isubi ya cumi n'imwe na kuri paji ya cumi n'imwe ku isubi yawe ya mbere. Reka noneho rero mbereke noneho ahandi nanone ayo magambo noneho nyanya y'abanyahe ku buryo burambuye kugira ngo turebe neza aho ayo magambo kwa magambo atanzwe. Umuja w'Imana nabwo reka ngiye kubasangize iyi nyandiko ubwo nacyo nakoze igifaransa nicyo menyereye nagize nyakira mfatano z'inyandiko y'igifaransa, ariko icyongereza nanone ubwo namwe mwahite muze kugera murebe muhite mureba ko byose bihuye, dore uko byatumaga biriya byose byandikwa iriya muri la paix de Ellen White à l'église. Reka nyabasangize none tubivuge turi muyafite imbere yanyu namwe. Namwe muyafite imbere yanyu none tuyarebe twese hamwe. Dore ngo kuko amagambo atubwira section 1 la paix de Ellen White à l'église. Iyi nyandiko ibatubwira ko ni note umuja w'Imana ari guhamagarira itorero Cet appel fondamental a été lu par Ellen White à 30 dirigeants de l'Église le 21 mars 1891 en relation avec la session de la conférence générale de Battle Creek, Michigan. Iyi nyandiko umujakazi yayisomeye abayobozi 30
bari bari aho ngaho ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu muri 1991 mu gihe babaga bari kwitegura inama ya conference générale kubagiragira. Des copies ont rapidement été fournies aux hommes clés et en particulier aux principaux ministres du Sud. Et za copies zarakozwe zihabwa abantu bamwe bafite inshingano cyane cyane abakozi bakora mu majyepfo. Plus tard, cet important message a été publié dans un dépliant de 16 pages. C'est l'article d'ouverture de l'œuvre d'ici au Sud. Nyuma yaho izo nyandiko izo kopi zo gukorwa zaje kuzahurizwa hamwe mu kantu k'aka dokima agatabo gatoya gafite impapuro 16 kavuga ibyerekeranye n'uburyo bagomba gufungura umurimo mu majyepfo. Murumva ko ibya bindi twatugiye turi kubona hariya ibyo byose ni ibikorwa ukuntu bagomba gukora umurimo mu majyepfo. Notre devoir envers les personnes de couleur. Inshingano dufite kuri bariya abantu babibikana. Bariya abanyamahanga, bariya abirabura, uri bwo kuba muhanga kuvuga ngo abigore ntwari bavuga ariko ngo les hommes de couleur nibwo niyo mvugo bahisemo kugira ngo yende tumvikana nabi. Il y a eu beaucoup de perplexité quant à la façon dont nos travailleurs du Sud doivent traiter la ligne de couleur. Hari ibintu bimwe rwose byibazwaho cyane uburyo abakozi bacu bari mu bakora mu majyepfo uburyo bafata bariya abantu babirabura. Certains se sont demandé jusqu'à quel point il fallait céder au préjugé qui prévalait contre les personnes de couleur. Bamwe bari kwibaza bibaza kugeza ryari abantu bazagomba kwiba kugira kubara intekerezo zabo kureka intekerezo zabo baba barihizemo ku byerekeye kuba abantu b'abirabura. Le Seigneur nous a donné la lumière sur toutes ces questions. Imana yaduhaye umucyo kuri ibyo bibazo byose twibaza. Il y a des principes énoncés pas dans sa parole qui devraient nous guider dans le traitement de ces questions embarrassantes. Haro umucyo dufite mu byanditswe Imana yatanze umwami wacu yaduhaye uburyo bigomba kudufasha mu kugira gukemura ibyo bibazo bituhangayikishije. Le Seigneur Jésus est venu dans notre monde pour sauver les hommes et les femmes de toutes les nationalités. Umwami wacu Yesu yaje muri iyi si kugira ngo akize abagabo n'abagore bo batitaye kuri baturuka. Il est mort autant pour les personnes de couleur que pour la race blanche. Yapfiriye bariya abantu birabura nk'uko nanone natwe nk'uko natwe yadupfiriye. Jésus est venu pour répandre la lumière sur le monde. Yesu yaje gutanga umucyo kuri iyi si yose. Au début de son ministère, il a déclaré sa mission. Ubwo yagitangira umurimo we, yerekanye icyari kimuzanye. Niho yavuze ngo, yatanze amagambo avuga ngo, L'esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour annoncer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour en renvoyer libres ceux qui sont meurtris, pour annoncer l'année de grâce au Seigneur. Ayo magambo no tuvuga ngo umwuka w'Imana bakobwa ari kuri njye yanyo kugira ngo ntange ubutumwa bwiza ngeze ubutumwa bwiza ku bakene no mbohore na nkize abarwayi bafite umutima umenaguritse kandi noneho nkize nanone abo ngabo bari imbohe mpumure impumyi
ayo magambo ari muri Yesaya igice cya 61 ku murongo wa mbere ndetse no muri Luka igice cya 18 mwagiye mu yasome neza amagambo urwo nanye nandi kwavuga mu nyanya magambo ayo ngayo ayo magambo ari kuyavuga kwabwira ari muri kuri kiya cya gikaga tabo gatoya ki mapro 16 bakuze no hanga kuri page ya 9 ku murongo wa mbere no amagambo tuyabona ubwo muri yayo nigeze kubereka icyongereza hano kandi aga nkahita bereka igitabo ntuzaho byose byaturutse ngaho ayo magambo ayo rero noneho ntabwo basomere byinshi ngo nkomeze ahubwo reka ngende ngere kuri ya magambo ya yindi ngere umpere wo